standing on the promises of Christ my King. Through eternal ages let his praises ring. Glory in the highest I will shout and sing. Ndikubona abantu benshi hano bafite ibintu biniganira mu mitima yabo bashaka kuvuga kandi ndumva twababohora bakavuga kabisa, ariko kugira ngo badakomeza kuvuga bonyine hari abantu basa n'abashyitsi hagati yabo. Nabyo ntabwo byaba ari byiza. Katubanza dukureho ikintu cyose cy'urwitwazo, ntihabe hakiriho umushyitsi, noneho nababwira iki, mumeneke kabisa, mwisanzure, mube ko bageze mu rugo, ntihabe hakiri umuntu rwose wifata. Ubu n'umwanya wo kwakirana, uwumva ariko bwa mbere akandagira, uwumva ariko bwa mbere yinjiye ahangaha, haguruke tumwakire, aratwibwira n'aho aturutse, noneho tumenyane, nitumara kumenyana noneho twidagadure nyine, twisanzure, dusangire ibyo Imana duteganyirije uyu munsi. Haleluya. Bashyitsi bahaguruke, haguruke tubakire. Duhereye hariya. Haleluya. Muraho ubwoko bw'Imana. Ndanezerewe cyane nanjye. Nitwa Mwubahamana Rose, naturutse Induba hari Gasanze. Ubwo nanjye naje kureba umutware wanjye asengera, yajyaga azanjye sinze, ubundi njye nsengera muri ADPR. Rwose nta agahora aza ariko nkumva bindimo, igihe napanze ngo nze hakaza izindi mpamvu zikambuza kuza, ariko nkumva ndishimye, nkajya numva kuri radiyo nkakurikira iminsi yose. Imana ihabwa icyubahiro ko nanjye yanshoboje nkaba ngeze aha ngaha. Imana ibahe umugisha. Imana iragabura. Haleluya. Jende mushitsi ndubwa mbere nkandagiye hano, ndi Umurundi, mvuye mu nkambi y'impunzi hano, ndi ngaha mu mujyi wa Kigali kumvutse ko ndahanyika. Nyuma maze igihe kirekire senga mu mutima wa Kristo, ubutumwa naronse ntahe bwabone, bituma mvuga ati aho umutima bazobateraniye wose umutima wa Kristo, nzahashaka uburyo bwose bushoboka. Amen. Yewe Christophe. Yego. Kaze kabisa. Aramutse neza. Yesu ashimwe. Amina. Nanjye nitwa Habyarimana Pierre Celestin. Habyarimana Pierre Celestin. Ni grand frère wa Germain. Yego. Nanjye yarabambwiye, nanjye ndi umukristo. Nanjye ngo ntuye mu Bufaransa. Bufaransa, narakijijwe iyo ngiyo. Nyuma nakijijwe mu 1998, nyuma navuye mu 1998 ngirizwa iyo ngiyo, za kugaruka 2012 naba hano mu Rwanda imyaka 4, ndakomeza nkazajya nsengana na bene data hirya no hino. Maze iminsi narasubiye mu Bufaransa, Roger yarabambwiye ndabona nzaza mbasure barebe ishimane. Icyo cyanzanye nubwo nzasubira mu cyumweru. Ngo witwa Habyarimana Pierre Celestin. Habyarimana Pierre Celestin. Okay. Haleluya. Amen. Nanjye nitwa Bizumutima Theogene. Yari ubwa mbere ngeze aha ngaha. Ari maze igihe cy'umwaka n'amezi 4 ntagera hano. Aha hano mu ariko nza kwimuka njya mu Bugesera aho bita ku Rubugu, niho ntuye. Rero niho naje nturuka, naje kongera kubareba no kubishimira. Nabumvaga gutya rimwe na rimwe kuri radiyo, bateri wacu na Kadi na Faraswa,
ariko nkavuga ntibyanze bikunze umunsi n'umwe. Rero umunsi wa uyu Imana ishimwe kandi duhare umugisha. Amina. Yesu ashimwe cyane. Nitwa Nsengiyumva Christophe. Narakijijwe twari dutuye i Muhanga ariko tuza kwimukira i Kigali kubera ko akazi kari gahindutse, ariko nkaba narabumvaga kuri radiyo. Rero ntabwo nari kugera aha ngo njye guterana n'abantu tutavuga rumwe, niyo mpamvu naje. Murakoze cyane. Amina. Uyu ni umugore wanjye. Yesu ashimwe. Amen. Nanjye ni Mama Marita. Nakijijwe n'ubuntu bwo kwizera. Kugira amahoro mu mutima. Nubwo nabaga mbere ntarakizwa, nabaga mfite amahoro umunsi umwe, ubundi nkayabura. Najya gushyingura rimwe na rimwe, nanjye nakwitekerezaho noneho nkumva ya mahoro abaye ubusa. Ariko maze kumva yuko Yesu yadukoreye ibyo tutari kubasha kwikorera, nabashije kumva ko nkijijwe. Ndagushimira. Murakoze. Aramutse. Tuanze. Haleluya. Haleluya. Amina. Ewe ni Musigigondo. Yego. Itwa Julienne Mwandika. Yego. Nahoraga numva ndabivuga mbwira Mose. Ariko nkabura umwanya. Ariko none Imana yanshoboye. Imana ishimwe kandi mucyo. Amina. Isangire ijambo ry'Imana. Amen. Ubu abashyitsi rero abari abashyitsi. Iriya telefone ya nanjye ya mikorofone nawe twibwire tumenyane hanyuma dusangire. Amen. Amina. Urakoze cyane Celestin. Ubona ugasaka. Bo, ubu rero nta mushyitsi ukiri aha ngaha. Ubu tugiye kwisanzura. Bo mu kwisanzura kwacu rero ubwo ndabivugira abashyitsi kuko abari abashyitsi nako kuko abasanga bo basanzwe babizi. Bazi gahunda zacu aha ngaha. Hano turasangira. Ntabwo ari bya bindi twamenyereye iyo twahoze umuntu umwe ahagarara imbere akavuga abandi bose bakumviriza, aragira ati mwakira ijambo ry'Imana, abandi bagasubiza ngo iki? Dushimiye Imana. Tubishimiye Imana. Babyakira batabyakira ahari bagahaguruka bagataha. Hano rero twebwe dusangira ijambo mu mudendezo w'umwuka. Buri wese wagize icyo ahabwa aragitanga, akagitanga mu mudendezo no mu rukundo. Kuko niba hari icyakubatse koko mu buryo bw'umwuka, ntabwo ugomba kukihererana, nawe ugomba kugifashisha abandi. Icyo ni kimwe. Icya kabiri ni uko nanone muri wa mwuka w'urukundo n'umudendezo nanone tuzirikanana tukamenya ngo hari mwene data nawe buriya bishobora kuba bibira muri we. Reka nkubite mbangura noneho murekera akanya nawe agira ikintu adusangiza. Mu rukundo nyine nuko tubikora. Ikindi kintu nuko nanone tudapfa gukora ibintu nyine muri mu kamenyero. Urabona ngo amezi abiri cyangwa atatu ngo ntavuga, ngo buriya ngo nanone umvuye ntavuze ngo bagira ukundi babitwa abandi. Hano ntawe ureba undi. Hano ni ikibazo cyawe n'Imana yawe. Kuko niba duteranye aha ngaha, abaje nyuma hari ibyo batumvise byiza twatangiriyeho, abantu bagiye baganiraho, hari indirimbo, hari amagambo meza. Ubundi twebwe tuza hano kugira ngo tugaragire Nyagasani wa mugani. Nta yindi gahunda ituzana, nta kindi tuvuga aha ngaha,
ntabwo tuvuga bishop ngo niturangiza tuvuge umugore we ngo niturangiza tuvuge imodoka ye. Hano tuvuga Yesu gusa. Hano ni ikintu kimwe kituzana. Ahangaha ntabwo tugenzwa na tubiri. Hano ni kimwe gusa kituzana, ni ukuvuga Yesu. Kandi apana Yesu wa undi wo mu mutwe, mu bwonko. Umwe twumvise twumvanye kanaka. Hano ntabwo tuzana inkuru mbarirano. Hano buri wese avuga ikimuturukamo. Iyo tuvuze Yesu rero tuba tuvuga icyo yakoze mu bugingo bwacu. Kandi ibintu by'amagambo gusa, ni Yesu muri twe, akaba ariyo byiringiro by'ubwiza. Amen. Ubu rero ari ahangaha. Abashyitsi bari kumubona, abasanga barabizi, baza aho. Ntimuhazi mwebwe, aho mwebwe murahazi. Ni he? mu nsengero cyane. Ndavuga muri sare hano turi ubu Yesu ari hehe? Ku gatuti? Muri twe sawa yego, muri twe ndabona konsili ari guherekana hano hagati. Ndavuga ngo babiri cyangwa batatu aho bazaba bateraniye naho bazaba ari hagati. Ubu rero turamugaragiye. Ubwo twicaye dutya tuzengurutse, ntugire ngo ni ikindi kitwicaje gutya. Ubundi twagombye kuba ubunagombye kuba mpagaze nka hariya wenda, sibyo? Cyangwa se hariya. Abandi bose bicaye gutya, bose hejuru nyene. Hejuru nyene. Ariko icyo nashaka kuvuga nuko umuntu umwe aba ari hariya imbere, abandi bose bamureba gutya. Buri wese ari kureba mu irugu rya mugenzi we, bose bareba uriya. None rero twebwe twicaye gutya, urabona ko tuzengurutse gutya. Muzi igituma tuzenguruka? Ni ukubera ko Yesu ari hagati. Ntabwo ari imbere, ntari inyuma, we ngo yibera hagati. Niyo rero tumukikiza gutya, tukamuzunguruka, tukamurekera umwanya we hariya hagati. Amen. Rero ngo aho umwuka w'umwami ari ni naho haba umudendezo. Aho umwuka w'umwami ari naho haba umudendezo. Niyo mpamvu ndi kumva umudendezo hano, nuko umwami ahari. Nuko umwami ahari. Hari ijambo ryiza rero Pastor Venusti asorejeho ahangaha, numva wenda nasa n'uri komozaho, abandi nabo bakaza kurivugaho, dore ko ari nabwo butumwa bwiza ku bantu tudasanzwe tubana, wenda baba batarabyumva neza ariko barava babyumvise. Kuko niba hari ikintu twita hano nicyo ngicyo, icyo Yesu yatumariye. Mu byo Yesu yatumariye rero harimo kutumira cyangwa se kudushyira muri we. Murabona aka gapapuro? Akabona? Ubu ngubu gashyizemo hano. Hari umuntu uri kukabona? Wanza n'Imana itakabona. Uyu rero niwe Yesu. Uyu niwe Yesu. Yesu yaradufasha dushyira muri we. Kugira ngo data atatubona. Kuko tubonye yadukubita. Muzi igitsure cya data. Imana mu isezerano rya kera yitwaga Makari. Mu isezerano rya kera ntabwo Imana yakiniraga n'icyaha cyangwa se
watoraguraga agakwi ku isabato ugakubitwa amabuye paka upfuye. Iyo niyo mana yo mu isezerano rya kera. None Yesu Kristo yaraje sasa aravuga ati Imana makari nta kindi cyayishobora, ni jyewe tuziranye, kuko jyewe ndayo turumwe. Noneho bari abantu kugira ngo badashiraho, reka ngende mbafate bashyire muri cye, noneho nanjye mbe muri yo, rero twibanire dutyo, kuko umunezero wo kuva kera wari wo kubana n'abantu. Noneho aradufata dushyira muri we, mbese yafashe ibyaha byacu byose, bwa bubi bwacu bwose, ibicumuro byacu n'ibyaha byacu byose abyishyiraho, abibambanwa ku musaraba, aba yishyuye umwenda w'icyaha, abaduhinduye abera. Utarigeze amenya icyaha imuhindura icyaha ku bwacu kugira ngo duhinduke gukiranuka, twebwe duhinduke gukiranuka kw'Imana. Ubu rero turimo hano muri Yesu, ka gapapuro n'umwanda wako n'ibiki byose byanditseho ari muri Yesu. None Imana nibyo Venuste yavugaga ati ntabwo Imana itubona, ibona Yesu. Umuririmbyi nawe ati atubonyeho amaraso atwita abakiranutsi. Ntabwo bakiducira urubanza rubi kuko yatubonyeho amaraso. Urumva rero niba tujya mu ijuru ni ku bwa Yesu, ntabwo ari ku bwacu. Mu by'ukuri nta muntu n'umwe wakandagira mu ijuru kabone naho yaba ari Mariyamu w'Ikabera. Mariyamu w'Ikabera muramuzi bwewe? Ntawe muzi. Rero yitwaga Gitangaza, umuntu utararyaga, ntajye muri toilette, ntakarabe, ntahindura umwanya. Yesu rero niwe gusa dushobora gukoresha izina rye bagakingura irembo ry'ijuru. Tuvuze gusa izina rya Yesu, Imana Data, ariko ubwo turi kuvugira mu migani, hagira abantu bakeka ko wenda hari Imana y'ibyanwa byinshi yicaye hariya na Yesu uri aha ngaha, natwe turi hariya, na Marayika Gaburiyeli sinzi niba ari hariya. Oya, ndavuga nti izina rya Yesu gusa niryo ryaduhesha kwinjira mu bwami bw'Imana. Naho ubundi ntabwo ari imirimo yacu myiza, ntabwo ari uko twiyejeje twitunganije tutariho icyaha nta muntu n'umwe wakwinjira mu ijuru. Nka kwa kundi Yakobo yabigenje, Isa amubajije aturinde, ntabwo yavuze ati ndi Yakobo, yavuze ati ndi Esawu, ndi Esawu umuhungu wawe w'imfura. Oya, ni Yakobo yabajije Yakobo nyine arabaza ndi Esawu, arabeshya. Yakobo ntiyigeze avuga ngo ndi Yakobo, yavuze ndi Esawu umuhungu wawe w'imfura. Niwe mwana wacu, egera hino. Amwihumurije yumva impumuro y'umwenda ya Esawu, kuko yari yafashe n'ikoti rya Esawu ari ryo yambaye. Yari yabipimye byose, ati ningenda mu izina ryanjye ndavumwe, nta mugisha ndi buhakure, ariko reka ngende mu izina rya mukuru wanjye. Agenda mu izina rya Esawu. Urinde ndi Esawu, egera hino. Impumuro ni Esawu. Zane kuboko bikonje niye. Akozeho yumva ibyoya ati niwe koko. Kuko yafashe uruhu rw'ihene bari rwo yambara. Ibintu byose ni uri Esawu, mwana ndi Esawu kabisa. Nubwo ijwi numva ari Yakobo, ariko kandi natwe rero n'ijuru kugira ngo tuzinjireyo, n'ijuru kugira ngo tuzinjireyo bakakubaza ngo urinde, ngo ndi Garante, ngo wiki ndi Garante, ninde wakweretse inzira umuhambira amaboko umujugunyari. C'est vrai, nta muntu uzajya mu ijuru mu izina rye.
twese tuzagendera ku izina rya Yesu. Amen. Hari ninde uri gukomanga aho ngaho? Ni Yesu Kristo. Bajya kubona bakabona umuntu aracuruza. Kuko yigiye mu izina rya Yesu Kristo akizira. Hari izina rero bari munsi y'ijuru bahawe babasha gukirizwamo uretse izina rya Yesu Kristo. Niyo mpamvu iyo tuje aha ngaha twivugira Yesu gusa. Yesu tukarinda dutaha twivugira Yesu. Nibyo yadukoreye. Yadukoreye rero ibirenze uko twabivuga. Niyo mpamvu natwe tuzarinda dupfa tutarangije ubutumwa bwiza. Amagambo ya Yesu ntabwo azashira. None se ndetse kuvuga nongera wenda hanyuma. Wewe wa gahunda komeza. Ni nayo mpamvu batinda kugira kira. Niyo mpamvu batinda kugira kira. Kuko iyo yadukoreye bigira akagero. Iyo tuvuga ngo bigira akagero nta wabasha kubipima. Noneho umuntu ko imirimo ye ushobora kuyipima rero, iyo yumva ibiruta imirimo ye yumva bidashoboka, avuga ati ntabwo bibaho, nawe agashaka gushyiraho ibye sasa. Kwakira ibye bikagorana, kwakira ibya Kristo bikagorana, agashaka gushyiraho ibye, kandi gushyiraho ibyawe bigahita biba ubusa, bikaba ubusa. Hano hari umuntu watubeshya, ntabwo ndakabindi cyangwa akabara. Uyu muntu yatubeshya, yatubwiye ngo ni umugatolika. Ndisobanura uyu twarahoranye ari igice, uyu twahoranye ari igice, ahubwo aho yuzuriye abo gatolika. Ariko tukibona ari igice kandi nawe wabiburana yuzuye. Ubu ntabwo ari nubwo yavuze ngo ni amazina ane, ariko ni izina rimwe. Urubavu rwe rumaze kuboneka yari yuzuye, ariko rutaraboneka yari akiri igice. Ubu rero yabaye umuntu umuntu. Iyo ituma yababwiye ngo ndi umugabo kandi mbere yari umusore. Ubu yahise aba umugabo. Ubu rero ahangaha ahari waba umudive, waba umugatolika, waba umadeperi, waba umusilamu. Aha ntabwo dushaka umusilamu, turashaka Kristo. Turashaka Kristo ahangaha akaba ari uvugwa ahangaha. Niyo mpamvu twavuze ngo ahangaha nta mushyitsi ukiri muri twebwe, twese twabaye umwe. Ni ikaze rero ku muntu wese ufite icyo avuga. Hari n'undi ugiye kurega, ntabwo ari wowe wenyine. Jeremy, utaza kubeshya umushyitsi ngo ni ukumenya. nawe se mwe yicaye n'umwanya utari n'uvuga ko utabona yigire Yakobo ariko ntiyigire Yakobo yigire Yakobo Yesu ashimwe. Nanjye nshimira Imana ko mukuru wanjye Imana imuhaye kugera hano, kuko ntabwo biba byoroshye umuntu aba ari muri byinshi, ariko Imana ishimwe ko abigeze. Haleluya, haleluya. Imana igira neza. Reka nibutinda some mu kuva ibice 11.
kuva ibice 14 n'umurongo wa 13. Handitse ngo Mose asubiza abantu ati mwitinya mwihagararire gusa murebe agakiza Uwiteka ari bubazanire uyu munsi kuko abanyegiputa mwabonye uyu munsi mutazongera kubabona ukundi Uwiteka ari bubarwanirire namwe mwicecekere. Amen. Ntabwo mvuga byinshi ibyo nari kuvuga ndabimuha nawe abivuge, sibyo? Gusa Mose asubiza abantu ati mwitinya. Haleluya. Mwitinya mwihagararire gusa. Haleluya. Niba agakiza Uwiteka ari bubazanire, niba karaje niba kataraza nibyo nababaza. Uwiteka rero ari bubarwanirire nimwicecekere, sibyo? Ari bubarwanirire. Niba yaraturwaniriye niba ataraturwanirira ibisubizo ni mwebwe mubifite. Yaraturwaniriye cyane. Inyanja itukura tuzayinyuramo n'amaguru. Reka Celestin aze rero akomeze njye naho utaha. We avuga icyo Imana yashyize ku mutima. Mbese ashimwe. Ndashimira Jerime wakunze kubambwira kenshi. Yarabambwiraga noneho mu minsi ishize ndimo gusenga Jerime ariko tuzasura abagabo ryana. Nuko hari mwene data musengana twakoraga kera muri Sorasi twabirego. Tuzagura mu mujyi noneho arishima cyane ati turabatuye. Ndavuga ngo ndi umunsi wa nibishaka nzagera. Mwene data yavuze ngo dukora imirimo myinshi ko udashishoje wasanga twese ibyo dukora mu gari bijya gusa iyo ubirebye mu bifatika, ariko ikibitandukanya yakivuze. Ikibitandukanya ni ibintu bibiri. Yavuze kimwe ariko ngiye kongera akantu kamwe. Mwene data yavuze ngo igitandukanya iyo mirimo abantu babiri baba bakoze, yavuze n'amazina. Nibyo koko nanjye rwose ni ukuri iyo ndahangaha sintekereza idini. Aho mba mu Bufaransa aho nakirijwe kugira ngo batatwitaho uko turi babyitaho n'amasekte sinzi kutunazo sekte batwobwija gushyiraho gukora association. Noneho ubwo twagiye bagiye uko nagiye mu cyane 8 nibwo nakijijwe ubu nari mu Gatolika. Bo bamaze imyaka myinshi cyane ariko bagombye gukora association bajya mu butegetsi nyine barandika. Mbese bandika mu Église évangélique kugira ngo hatagira umuntu uza akabakomakoma. Ariko iyo tugiye gutekereza bati nyamuneka kariya iri ari kugira ngo ubutegetsi bumenye, ariko bityo ni Kristo. Iyo duteranye, iyo tugendagenda, iyo tuganira ni Kristo. Mbere datero yabivuze iyo mirimo dukora igaragara nk'aho ijya gusa, ariko ikitandukanya ni imirimo yaturutse he. Ubundi Celestin naje ahangaha ubuse nazigeze hano gute niba atari Kristo wanzanye, niba atari umwuka wera uri kumwe nanjye? Ni ukuvuga ko ibyo bivamo byose n'ibyakoreka nta kibazo. Tugomba kumva ibyo ndimo imirimo nkora ituruka he. Iyo mwene data yavuze ikindi nakongeraho kibitandukanye nanone ni amahoro. Ni ukuvuga iyo ukora iturutse muri we muri kamere yawe, icyo bitandukanireho nta mahoro ushobora kugira ngo. Biranditse muri mu Baroma 8:6 yuko umutima wa kamere utanga urupfu, ariko umutima w'umwuka utanga ubugingo n'amahoro. Ni ukuvuga igikorwa gituruka ku Mana tugisuzumira muri icyo nta handi.
tugisuzumira mu mahoro n'ubugingo cyatuzanye. Iyo harimo urupfu ni ukwibaza, harimo ikibazo ni ukuvuga wenda ibintu yadutse muri ngewe muri kamere yitirira Kristo. Nubwo turi aha ngaha bene data turaba Kristo, ariko hari ikintu tuza kuganira cyitwa umusaraba wa Kristo. Muri make wakoze ikintu gitangaje cyane. Bene data yabivuze ukuntu amaraso ya Kristo yaramenetse ubu muri Imana iturebera muri Kristo ni ukuri pe. Ariko iyo tugeze no muri ya mirimo havuga ikindi kibazo ni ukuvuga kamere yacu muri wa musaraba twavuze. Hari muri data wageze kuvuga ukuntu twamamawe na Kristo. Biranditse mu Roma 6 yuko umuntu wacu wa kera yapfuye. Ni ukuvuga umuntu wacu wa kera yarapfuye. Wa Muselestin nari ndi wo kera yarapfuye. Ngomba kugaragara rero nkaho kuko ndi muri Kristo. Ni ukuvuga aravuga ngo twabambawe na Kristo koko dupfana nawe, tuzamukana nawe, tuzukana nawe, tuzamukana nawe, turi kumwe mu bwiza buryo bwacu. Ni ukuvuga ko Imana tureba muri Kristo. Ni ukuri pe. Ariko tusubire muri abi mukoze tuvuga mu kanya. Kamere yacu Kristo yarayiba. Sinzi niba tuwenda aho turaza kubaganira. Twemeranya twese ko kamere yacu yambawe na Kristo. Kwitakiriwe niwe muntu wacu wa kera. Ariko uyu munsi yo kamere ngo mu buryo navuga jijuma Imana yarayibambye muri Kristo. Ituzamurana iraduhisha. Iyo mwenda atakomeje kuvuga. Ariko iyo kamere yo mwitoze mu karere irakigaragaza ko turabakristo. Aho baturaza kubatinda cyane. Paulo yagendaga agiye gusura abikorera asanga ngo ufite wafashe mu kasi. Numva atari ikibazo. Yari umukristo uriya muntu ntagazarimuka. Hari naho yageza ashaka kumushikira Satani. Ariko nyuma aza no yaramumuhaye n'ibishu umubiri kugira ngo ubugingo ubwo no kuzagira nayo hambaye kubera iki simbizi turaza kubiganira ko nta amateka menshi ngenda nazi abo nabari muri ADP nakijwe n'uvuga kandi kandi mu Rwanda nagiye ngaruka nisungaje nkamwegera nkamwumva ibyo avuga ariko ngo bivanga-vanze numvaga bivanga-vanze imyaka myinshi ndamwihanganira kuko nzi neza ko Imana yo yonyine yigisha ibikomeye. Ibyo ndashobora kuba namubwira byanjye bitavuye ku Mana kitari cyagera ntabwo byari kumara. Namwihangane nk'imyaka irenze 10. Ambwira ibya ADP, akambwira byinshi, akambwira ibya korali, akambwira byinshi, akambwira abapasitori n'abikanye. Nicyo namubwiraga nabwiraga nyamara wenda igihe kizagera kuko njye naravugaga itorero ni rya Kristo. Pastori mukuru ni Kristo. Mwene data akomeje kubivuga. Hari igihe mwamureba ahagaze ahangaha mukamubona mukamushaka ibindi nubwo yavuze ko atari bishop. Hari igihe bakora bashaka kuyibyubahira oya ntabwo babikora ndabizi. Ni ukuvuga pastori mukuru n'uri hagati yacu niwe mutwe. Ubutware bwose yarabuhawe. Yubaka itorero ntabwo ari njye y'ibyo turafata. Mwene data yabivuze iyo biturutse kuri we akaba yakukuyara nibyo twaba abana b'Imana. Ntabwo bihagije. Arashaka ko twubakana nawe itorero. Mu kubakana nawe itorero rero ntabwo ashaka ko muvangira nk'uko twavuze kamere yanjye n'uko Imana yayibambye muri Kristo. Uyu munsi ari gushaka kwigaragaza. Ngenda baha example kuko ni ibintu maze imyaka 20 nkijijwe ariko nisanga akenshi kamere yanjye ishaka kuvangira Imana. Byumvira mu mwuka nyine iyo bumva n'ubundi ya kamere ishaka kuvangira byumva uko byumva wowe kugira ngo noneho natwe dufashe cyangwa dufashanye. Noneho nibyo twatangira mu katuvuga abaro mu 8:6 aravuga ngo umutima wa kamere uzana ngo umutima w'umwuka uzana ubugingo n'amahoro. Ni ukuvuga hari igihe n'ubundi nyumva igikorwa kinjiyemo igitekerezo yo gusura bene data hano kugakora abajerime n'ibindi bintu mu kazi n'iki byose noneho nkibwira ariko se igitekerezo kivuye ese koko ni cya Kristo waje gutura muri njyewe kuko umunsi ku wundi ntabwo nirengagiza ko muri njye harimo abantu babiri. Harimo Kristo waje gutura mu mwuka wanjye ariko hari umuntu wanjye wa kera Imana yabambye ariko ushaka kwiyubura ngo yigaragaze kandi agomba kugaragara. Nicyo kibazo noneho bigatuma noneho muri amasengesho yanyu mabaza Imana cyitekerezo cyanjye mujya gusura bene data ya kwanda amagini ni icyanjye cyangwa ni icyawe. Imana maza hehe muri amasengesho nta misobanuro nyamuneka ntaza kuza kwijyana kugeza ubwo noneho twavuze iyo ushatse buriya Jeremy ngo twiruka tujye kwanda amagi amahoro
habura amahoro nkumva ndahungabanye nta cyitekerezo cyatubitse hejuru nkongera ngasenga kugeza ubwo nza kumva amahoro muri njyewe niba bati mwami ko kumva amahoro n'ubugingo muri njyewe cya gitekerezo ko kirava kuri wowe tugenda fata akaboko ngiye kugenda imbere aravuga ngo umuntu ashaka kunkurikira ngo yiyange ngo yikore umusaraba we wamurikire habari mwami koko tukamukurikira tugende tujye kwandamage Jeremie reka tubwire ko noneho dushobora kujya naho ngaho no bitandukanyiriza kandi pe hashize imyaka 20 biramfashe cyane Kristo yaje gutura muri njye ntacyo nakoze yankije nta navuye aha ngaha ntazi bita amabwado n'abira rwose kada ngeze yarandimaramariza mu tuntu tundi umunsi umwe murana none kwe kubwiriza mu mayira y'abazungu bambwira ibya Yesu naho ndabizi nende umugaturika twibwa dusenga dufite amashapuri ibyo ndabizi nta kibazo batari ko nyamu muzaze dusengane bibo bama gahunda barabazungu bashobora kubakora itarika ndagenda umunsi umwe sanga basenga bamwe bagira bati bapfukamye bambaye ibitambaro n'ibindi byose ntazi bambaye amakanzu urumva abazungu bambaye amapantaro bambaye amakanzu b'udutambaro bapfukama barira n'abandi n'ibyaye bapantekote ibyo nasize mu numva ndabyanze ariko Imana yonyine yatumye njyaho ngaho nk'ishuri cyangwa 3 ngo ndasimbutse n'ibindi byinshi ariko hashize nk'ukwezi cy'amezi 2 ndabicika n'abantaka sinasubira mu bagaturika sinasubira no kuri aho ngaho nigira mu byisi umunsi Imana irangendera mu cyumba cyanjye niba Bible bari barampaye nahishaga kugira ngo bagenzi banjye twasangiraga mu baga batayibona narahishe narayitwikiriye n'indi yafashe igitangaje gusa nuko narayifashe merewe nabi muri ngenda kuzaho nkwirwa numva hari ikintu cyantabara ariko ntazi n'icyayi cyo numva gusa ashaka ikintu kimwe numvaga ntashakira nahungira muri ako kanya ndahawe noneho buzahonja sinibuka n'abagabo twahuye kadabiri yari yishe ntari ubwo ngubwo n'abagaturika sinabajyagamo abagabo sinabarebaga nkiberaga mu isinagogi none muri ako kanya ndi mu cyumba cyanjye byanyobeye nyamuneka araje n'ufupa dogoye mu burayi ufite byose pe nyubirwaho nafatana n'abarekera numva nshaka gusa ko narigita ariko birangiye noneho muri ako kanya ugenda yobewe ndakwiriye imishwaro numva imbaraga zinyurwa n'ibimbaye cyo kuri numva ngize imbaraga muri ngiye ndebye amwe hari ya Bibiliya nshaka kuyisingira koko hari agatama nahisheho ndagafata akazi nafata Bibiliya ndatajya ndatitira ko neza ukuntu basoma n'ubwo ndayifashe Bibiliya mu buzima urukundo bisoma nyorwa n'ibyari Imana iramfasha ndambemba nguye hehe muri Ecclesiastes mubwiza vanité de vanité ukugenda soma ubugingo bwo bya bintu byose byari binyuzuyemo guhangayika kata nkumva imbaraga nkumva ubugingo ndagisoma iminota 30 ndabona kirangije ubugingo n'amahoro binyuzuyemo ikintu cyakurikira nituye hasi ndapfukama mpamagarijo ntabwo nzi ukuntu abantu basenga ndarira ndimo kurira mpamagara Mariya mpamagara Yosefu byo nibishobora byari ibyo mwama bisohoramo mpamagara Yosefu abatagatifu byo nubisha ababyeyi banjye bavuga n'iki byose ndahamagara ndira noneho ndimo kwihana ngira Imana ndeba uko nari nsigaye imeze kure narabaye byose ariko mbona bigenda dispace ndangije gusenga mpagurutse mpaguruka ntazi naho meze nk'umwana ntazi byandi byose byagiye nari mpangayitse byanyobeye numva ndemerewe numva narabaye ikindi kintu byose numva biragiye ndaryama ku gitanda sinzi niciye rero ndagomba kugira igomba gukora biranyobera kibuka ntazaho ndere kumva ameze neza byose byagiye fata Bibiliya ndajyaga mpisha numva ndakaraba ndambara ndajyaga nyifatanyisha mu gikoti ngiye kuri abagabo nifata neza gutya none ndasohoka fata bisi ndazamuka umwama njyana he kwa babagabo muri bari barayimba kuva umunsi kugeza muri uyu munsi ubwo rero nabyo simbuka kumva bwiye muri make cy'icyo bitagakiza Kristo yaraje uwo munsi nari ngowe ndihana araza arangiza muri ngiye asa gutura icyo cyakozwe rero nta bundi buhanga nagikoze wongeye niwe wenyine waje arantabara kuko nari ntabwo ushaka kugita araza atura muri ngiye icyo kintu cyabaye rero ntamusa no kukinyama ndega nganira na Jeremie hanga kusi Jeremie ubu nk'uyu munsi upfuye wajya he ikibazo cyaba ikibazo gikomeye yari amaze imyaka 20 muri ADEPR njye nayo maze na nk'imyaka 2 cyangwa 3 nk'uyu munsi upfuye wajya he kikamuyobera yumvaga ko agomba kujya ahantu bajyana mu gutanga imisozi
ahantu bajyaga bari mu mazi simbizi, hari ibindi byinshi bakoraga, akambwira ati ibi ngibi byo nimbibura nk'ubu kano kanya mpfuye ntabikoze byaba binaniye abantu. Ni ikibazo gikomeye bene data. Ntabwo ushobora kurimba kandi Kristo yaje gutura muri wowe. Ntabwo Yesu aduha gutya wongera twambure. Ntabwo Imana iduha umwana, ntabwo Imana iduha Yesu ngongera twambure kadata. Ntabwo ari iby'abantu. Yiguhaye ibiguhaye. Kristo yaje gutura muri twebwe. Iyo ucumuye ngo dufite uburenganzira. Amaraso ya Kristo arahagije. Iyo ucumuye arakweza kuko birakomeza. Ariko ntabwo tuba ducumura ibyo mwenda yavuze. Ntabwo dukora ibyo twishakiye. Niyo mpamvu atwereka umusaraba. Nyamuneka ni Kristo n'umusaraba. Nukura umusaraba wa Kristo kamere ya leta igutumira kujyana iyo ngiyo. Nyamuneka ducumura mu bintu byinshi. Hari intekerezo. Hari igihe wicara aha ngaha wibereye muri business yawe. Icyo ngicyo kibazo kandi icyaha gikomeye ko wabishuye. Umwami ntabwo atugerekaho ikintu atarabishuye. Niba nicaye aha ngaha ngo ndimo gusaya kandi muri business ni ikibazo kandi ariko niba ntarabishurirwa ni ikindi kintu. Ni ukuvuga rero kamere yacu tujyana hirya. Mu ntekerezo ibyo tuvuga turirarira tukiyemera tukigaragaza kandi Kristo yise twese ni ikibazo gikomeye. Ni ukuvuga rero kamere yacu iracyaducuruza, kamere yacu iracyari muri twebwe ariko Kristo Imana yari ibambye muri Kristo kugira ngo noneho umuntu wacu wa kera ugaragare nk'uwapfuye ngo tugende mu bugingo bushyashya. Tugende mu bugingo bushyashya rero ntitukibagirwe umusaraba kuko uwo musaraba niwo Kristo yadupfiye kandi kuri urya musaraba Kristo Imana ntabwo yanesheje icyaha, yanesheje Satani, yanesheje Satani, inesha icyaha, inesha urupfu, inesha na kamere zacu byose yarabirangije mu musaraba. Ariko tugomba kugaragara kugera muri iyi si nk'abahamya b'ukuri. Umuhamya w'ukuri rero n'ugenda koko agaragaza ko Imana yesheje ibyo byose. Nyamuneka bitangira muri kamere. Niba ngenda nk'umuntu wa kamere kandi Imana yaranesheje hagenda za ntekerezo zikinjyana hirya no hino haba harimo ikibazo. Niba nkivuga nk'uko navugaga aravuga mu Baefeso ngo kera ngo twari Abaefeso igice cya mbere cyangwa icya kabiri baravuga ngo twari abantu ngo twari gusubifo Jeremy hadusomera ariko reka dusoma Abaefeso hari kabiri cyangwa rimwe umurongo iri muri kabiri babitangiriye uraza kumva ukuntu Paulo yumva twari tumeze kera kugira ngo uyu munsi utaza kwibeshya ngo kujye kugira ngo twagendaga aravuga ngo iki namwe yarabazuye mwebwe bari bapfuye muzize ibicumuro n'ibyaha byanyu ibyo mwagenderagamo kera mukurikiza imigenzo y'iyi si mugakurikiza umwami utegeka ikirere ari we mu gukorera mu batumvira kandi natwe twahoze muri turi n'abanyamujinya ni ukuvuga bene data turacyagira imijinya turacyavugavuzwa rimwe na rimwe turacyashyenga rimwe na rimwe turacyatekereza ibintu bidahwitse. Ibyo byose tuzabana nabyo akenshi tuvuye muri ubu bugingo ariko tugomba gutundira abandi baje gutura muri twebwe tukamufata akaboko kugira ngo umunsi ku wundi wa musaraba ibyo yakoze kuko umuntu wacu wa kera utekereza gutyo ukora gutyo yarabambwe kugira ngo none wandi waje gutura muri njye warangije byose afashe umunsi ku wundi kugenda mu bugingo bushyashya afashe kugenda agitekereza nk'uko natekereza tubona n'ibyo arimo kuvuga bw'umunyamwuka bene data. Hano bakunda kuvuga ngo kuba umunyamwuga ni ukuvuga mu ndimi sinzi nabyumvaga na Jeremy ubwo nabikora yarahanuraga akavuga byinshi kandi akakora byinshi naramubwiraga si Jeremy byose byo kuba umunyamwuga. Kuba umunyamwuga ntabwo ari uguhanura gutya ibyacu guhanura ni ibyacu mu itorero si byose ibyo byose ni impano zacu mu itorero guhanura kuvuga mu ndimi kuvuga ibyo byose ariko si byo ugomba kubyikoresha. Ni ukuvuga bene data iyo tumaze kuba abanyamwuka buzuye kamere izo twavuze zose umwe afite ukuntu azifashe gutya ku musaraba aho Imana yazishyize muri we niwo ashobora gutuma duhandura wenda bishoboze. Paulo yaravugaga unzi kuvuga mu ndimi kubarusha mwese ngo ariko ngiye ngo mvuga ngo muri mwese muza kumva ukavuga ngo amen. Ibyo ngibyo ni iby'abana kuvuga ngo navutse uruhushya bashobora kuvuga mu ndimi n'ibindi byose simbizi wenda byakunda ko birashoboka. Paulo ajya i Damasiko yahise ibintu yarakoretse muri we wenda byarakundaga wenda byari gukunda ariko umunsi w'uyu nguyu icyo Imana ishaka ni uko tumenya ibyo Imana yadukoreye ikadukiza ikaduha umwana wa Yesu Kristo kugira ngo tumwumvire kandi tumukurikire umunsi ku wundi aho ajya hose. Nawe akatubwira ati kugira ngo mukurikire mwiyange mwikorere umusaraba wanyu umunsi ku wundi hano bangu mwikorere umusaraba wanyu rimwe cyakawya mwiyange mwikorere umusaraba wanyu umunsi ku wundi bama ngo muze mu mukurikire. Arongera akaba muri Yohana 12:26 umuntu ashaka kumurikira ngo niyange
ngo amurikire, ngo umuntu ashaka kunkorera, ngo umuntu ashaka kunkorera amurikire, kuko ahondi n'umugara wanjye ari wazaba, ngo kandi ngo unkorera ngo data azagira gute, nicyo Yesu ashaka. Ni ukuvuga twarakijwe agakiza dushobora kugataka, icyo ngicyo cyo tugifate nk'ihame. Agakiza ntabwo kagenda, ariko hari ikindi kisumbuye. None se bene data, imanda nivuga bizagenda gute? Ntabwo tuzaterurwa twese bene data, icyo ndakibabwira. Hazaterurwa ukurikira umwana w'intama aho ajya hose. Ese nzaba ndimbutse? Ntabwo nzaba ndimbutse, nzaba nkijijwe meze nk'uvuye ku nkongi y'umuriro. Biranditse mu Bakorinto hehera, Abakorinto abantu b'ijeri badushakiye Abambere gatatu. Bene data, imanda nibwo ntabwo tuzagenda twese. Hari abakobwa 10 ngo 5 bari abapfapfa, 5 bari abanyabwenge, abandi bari abapfu. Bariya bose bari abana b'Imana, nta n'umwe uzarimbuka muri bo. Ariko ikibazo ni ukumenya babandi batanga imanda zaravuze baranya, ntabwo tuzagenda twese. Genda kibabwira pe, hazagenda ukurikira Kristo wajya hose umunsi kundi. Imanda nivuga uzayumva n'uwo wenyine, abandi ntabwo bazayumva. Ese nzaba ndimbuka? Ntabwo nzaba ndimbuka, ariko nzahura n'ibizazane byose biri muri Apocalypse, biri mu byahishwe. Nyuma tuzagenda hakorerwa ubukwe mu ijuru byose 19, tugarukane na Kristo kwima imyaka 1000 ahangaha. Hari abantu bazareba buryo tumanuka tuza, hari n'abazazina byose 19. Nukumenya nzaba ndi muri bandi bazaba bararamye bareba Kristo mu kanyitorero cyanza amanuka. Ntabwo tuzaba twarimbutse. Umukristo wakijijwe utamara amazi kubera ibintu n'ibindi birashoboka, azarimbuka bene data, yazagira uzaba beshya. Ariko nukumenya kuki muri ntamara amazi, kuki ntamara amazi ukora business, kuki ntamara amazi, kuki umukristo utamara amazi ni ukubera business se. Kristo yabwiye umuntu wari umusore ngo yaracuruzaga, abantu barabona kukiza amategeko yose, Imana iramu Kristo baramukunda. Bene data uriya musore yari umusore utangaje, ariko yaragenderewe, yari yarakijijwe, ariko Yesu aramubwira ngo genda ucuruze, ngo ugurishe ibyo ufite byose ubihe abakene bamuzuye. Icyo ni ikintu kisumbuyeho, naho ngaho bashaka kutuganisha twarakijwe twese, ariko bashaka kutumara amazi. Kwiyanga ugafata umusaraba wawe ukamukurikira wajya aho, icyo bita kumara. Icyo ngicyo cyatumaga ba Paulo batera amabuye. Nyamuneka ba Paulo buriya bakubitwa na ba Barinaba bakabafunga bakabashyira mu nzu z'imbohe, nta kintu cyabiteraga. Nicyo ngicyo bari bariyanze, barangije bikora umusaraba umunsi ku wundi, barangije ibyo byose babishyira ku ruhande bakurikira Yesu, maze none barangwa baterwa muri barafunga. Bene data twarakije, ariko tudasingira umusaraba umunsi ku wundi ngo kamere yacu cyo duhitwa abanyamwuka. Umuntu yenduka umunyamwuka gute? Uko kamere yacu igenda yigiraho uko duhitwa abanyamwuka. Twaravuze bene data yabivuze ngo twabambanywe na Kristo, ngo dupfana nawe, tuzukana nawe, tuzamurwa nawe, turi mu birere byose mu buryo bw'umwuka. Bene data, ibyo byarakoretse mu Bakolosa igice cya 2 cya 3 singiye. Kristo yarabikoze, Imana yarabikoze muri Kristo, turi mu birere byo hejuru. Ese tugenda nk'abari mu birere byo hejuru? Twibaza icyo kibazo bene data, turacyatekereza nka kera, turacyavuga nka kera. Jya mbona Abakristo ukuntu tukivuga nka kera ni ikibazo. Turacyakora rimwe na rimwe ibyo ntabwo dusambana bene data bivuze, ntabwo tunywa inzoga, ariko turakikora imirimo yacu. Imirimo yacu ni iyihe bene data? Ese naje guteranira ahangaha biturutse kuri mwe? Imana yanzanye, Kristo wanzanye cyane, ibyo nitekereje nkora gahunda n'ibyose ni icyaha. Iyo twabisoma bisubira inyuma tubikore. Iyi Imana itarabigushurira ntabwo kiba ari icyaha. Njye niba yarabimishuriye nkumva yuko ngomba kumukurikira aho ajya hose, azabimbaza umunsi ku wundi. Ariko niba atarabigusobanurira, wenda igihe kizagira bigusobanuriye. Ariko tumenye ko naho ngaho arasha niyo mirimo yanjye ya kera, nuko kwigendagendera uko nishakiye, nuko kuvugagurwa nakoraga kera, byose iyo amaze kubimishurira ahinduka icyaha. Kristo cyashaka bene data nuko mwizera ngo tukanagira ngo tukanamwumvira. Mwumvira muki mu byo yasobanuye, cyo tarasobanura ntabwo ari icyaha bene data. Ariko ntabwo uzaba kuzajya gusanga, ndavuga ku migendere yacu ya buri munsi. Kumwe data yavuze kujya kwa muganga, yavuze kujya gukora hebe, ushobora gukora business ukajya gucuruza nk'igisenyi. Ni urugero, nese ndagiye igisenyi gucuruza biturutse hejuru. Ni ukwibaza ninde wajyanye igisenyi gucuruza hari? Ntabwo Kristo agenda, nta nubwo wenda nzarimbuka ko nagiye gucuruza igisenyi, ariko ni ukumenya igitekerezo cy'igisenyi cyaturutse, kuko nagiye igisenyi byavuye he.
kuko twibuke ko kamere yacu ikiri muri twebwe, kandi iyo kamere Satani ayishima. Ni ukuvuga ko Adamu na Eva bacumura, naho ngo byose byatangiye. Kamere yinjira mu muntu, icyaha kirinjira, ariko Kristo aje byose arabinesha. Amaze kubinesha rero, ngomba kumusingira umunsi kundi nkamukurikira, kugira ngo noneho ushobore kugenda nk'uwanesheje, ushobore kugenda nk'umuntu w'umukristo kandi ugize gute, ashobora kuba n'ibintu. Ako ndi nako turi kubasangiza kubiranando ndetse koza kuvuga. Haleluya. Amen. Abazera tumuvuga mu bashyitsi. Bose naherukaga hano kandi kwema nanjye nari bakumbuye. Igitondo nibwo nabonye message y'umuntu. Ndavuga ni koko ziko naheruka. Ari mushiki wacu mwanyohereje message mu gitondo. Abaye nanjye uyu munsi ndumva ntateranye narwara. Ndumva ariko nabisubije. Ariko nuko nari nkumbuye guterana kandi udakumbuye guterana nyine byaba ari ikibazo. Wiyicariye nyine ukumva utabikumbuye, ushobora kubikumbura wenda akaboneka impamvu zimwe na zimwe zikakubuza, ariko noneho utanabikumbuye burya nyine bya nawe wakisubiyemo ukavuga uti simberuka wenda impamvu zinizi, ariko niba no kubikumbura ntabyo aba ari ikibazo. Ariko Imana ishimwe yuko nanjye nabonye ko mwari munkumbuye. Ntabwo nazamwe n'iyo message nari muri gahunda yo kuza, ariko nari maze iminsi nshaka uburyo nakwimura umuryango mu Gatsata nkawujyana uriya wo mu Gatsata, serere mu Gatsata yihangane awujyana za Nyanza ya Kicukiro. Ubwo rero iyo process yose yafashe nk'ukwezi bine, ariko Imana ishimwe yuko byakunze. Uriya serere yo mu Gatsata kuzajyayo abandi, nanjye nkajya gushinga serere y'Inyanza, kandi Imana ibikora byose bizi. Haleluya. Imana ishimwe rero. Ubugerizwa umunyeshuri Bernard. Hari nk'abantu baje ibyumweru bitatu ntari. Sibyo? Kandi nanjye Imana yangiriye neza ibishurira ubwiru bwayo. Haleluya. Ubwiru rero mu Rwanda avuga ngo hariho n'abiru n'abanyamabanga b'ibwami. Iyo wishuriye ubwiru rero ngo nawe ubaye umwiru w'ibwami. Kuko ububitse ubwiru nta muntu wundi ugende utabitse ubwiru ngo ntabwo uri umwiru. Sibyo? Nanjye rero yampishuriye ubwiru bw'ubwami. Haleluya. Nanjye nahindutse umwiru. Ibwami ngo tugiye muri iyo sanse y'ubwami nanjye nahindutse umwiru kuko mbitse ubwiru bw'ubwami. Haleluya. Kandi ngo nukubwuhishurira. Kuko dushobora guhura indirimbo twaba turi gushyira mu mfite ibanga ngendana Yesu umwana w'Imana ari muri njye, iryo ni ryo banga ngendana. Akaririmbo bamwe barakazi. Uvuga ngo rero ushobora kuba mwigendera na hariya mutuye, ariko wavuga ibintu abantu babyumva kuko ari ubwiru, ntabwo ari ubihishura. Oya, nk'uko Jeremy wajyaga bimubwira wenda ntabyumva icyo gihe, ariko igihe kiragera ugahishurirwa ubwiru. Haleluya. Imana ishimwe rero. Kubwa mwene data nawe waturutse guterana mu Bufaransa, nibyo ubu ngubu niba muzwa guteranira hano, iyo abantu bateranira hano barya bimwe, sibyo? Sibyo? Bakarya bimwe bagakura kimwe, ubundi ni ikibazo. Musangira ibintu bimwe ntimukure kimwe, uburyo bari ikibazo. Mu Bufaransa rero nawe mwagiye mwumva ibintu byinshi wenda yagiye avuga, ariko wenda haraho badusize mu Bufaransa, haraho bageze, sibyo? Ariko kimwe cyo kiriho duhuriyeho nuko yizera Kristo, kandi umunsi yamwakiriye yumvishe yakiriye ubugingo buhoraho, kandi yamukuyeho kurimbuka. Nawe kimwe neza ari hariya yicaye yumva atari umwana wo kurimbuka. Haleluya. Mushiki wacu nawe yavuze ijambo avuga ngo ntiyagiraga amahoro, wari kungu afite amahoro. Burya buri wese afite ukuntu abyumva. Haleluya. Ntabwo bibaho ko ushobora guhagarara ngo nature nka pasiteri, ibibaho. Tushobora kwatura nyine
ariko hakazaho n'agakerekezo kuko nuko Imana ikora. Ariko iyo umuntu yatuye umenya uwo ari we, umenya ko muvukana. Haleluya. Dusome mu Baroma ko amasaha arimo adusiga, bari gukora Abaroma ibice 5. Turasoma ku murongo wa 1 n'uwa 2. Ariko rwose Pastor avuga ati Yesu Kristo ari hagati muri twebwe. Nitwa turahangaha wishime nko Kristo ari. Haleluya. Kandi nabwo numva ahangaha nabwo twibwiye kuri buze kuhamusiga. Oya, muri kumwe. Niyo mpamvu turimo tuvuga ngo twishime ryari ku cyumweru gusa. Twishime iteka. Haleluya. Kuko igituma twishima ntabwo twagisize mu rugo. Igituma twishima ntabwo tugisanga hano kwandamage. Oya, nuko igituma twishima kiri muri twebwe. Nicyo Kristo yakoreye mu bugingo bwacu. Reka dusome Abaroma 5:1. Nuko rero ubwo twatsindishirijwe no kwizera. Haleluya. Nuko rero ubwo bimeze bityo, niba ari uko bimeze, ubwo twatsindishirijwe no kwizera. Niba wenda hari amana hanga batsindishijwe nuko baza buri cyumweru hano, hakaba batsindishijwe nuko bujure gahunda z'itorera hangaha neza, hakaba batsindishijwe nuko bamaze kwimenyereza ko batagitukana. Kuko hari igihe twafataga imyanzuro, tugafata ingamba, cyane cyane mu yitatu. Ayitatu ubundi wayasoza gufasha ingamba zo kutazongera. Ariko umwe yatubwiye ngo yavuyemo, ageze mu rugo asanga bamutekeye ibishyimbo n'imyumbati, ngo yari abirengeje. Atumura n'ayo masengesho y'iminsi 3 habe n'agatoki nibura karimo utunyobwa koroshye. Yapfunduye igisoro asanzwe y'imyumbati n'ibishyimbo. Kamere yazamuka. Iyi myanzuro ya muntu rero. Iyi myanzuro ya muntu. Bese ubashe gufata imyanzuro ya kimuntu ibasha gutuma ujya mu ijuru. Ugafata imyanzuro ya kimuntu n'ingamba zibasha kuguhesha ubugingo. Ugashaka uburyo na strategy. Zajya mu rugo ngenda gakeya, njya mu kwinjira mu rugo bazana ikimenyetso, mu rugo umugore navuga ceceka mitejya mu cyumba mupfukame musengere. Ugashaka inzira zindi zishobora gutuma ubona ubugingo buhoraho, zishobora gutuma yampanda nivuga uriya mugabo atubwira, sibyo? Mbese wowe utazasigara ukagenda mu bambere, wowe ugaca inzira zawe z'uburyo bwawe wabigenza, ntutukane, ntubeshye, ugashaka inzira zishobora kuba zagutsindishiriza kugira ngo ubone ubugingo buhoraho. Izo zose zabubusa. Ariko paravuga ngo nuko rero sasa ubwo twatsindishijwe no kwizera. Haleluya. Ubwo twabonye ubutsinzi binyuzaho mu kwizera, icyo gihe gishobora guha amahoro. Kuko niba ijisho ryawe rikubuza amahoro, akaba ariyo ashobora gutuma utsindishirizwa, ayo ntayo uzabona. Ayo ntayo uzabona. Kuko uzasitara, wibuka uburyo abandi bafite moto, mana yanjye ubundi aya mano nayo ndayamara kubera iki? N'urugero uzareba gutya ucumure nkuko yabivuga, sibyo? Umuntu azaca agukubita icyondo ku ipantaro yawe y'umweru nk'ingi wari uzanye gusenga, kamere izazamuka. Nguwo umuntu rero aramutse atsindishijwe n'ibimuvamo, nta mahoro yagira. Haleluya. Ariko noneho ubwo twatsindishijwe no kwizera, ntabwo ari ibintu 3, 4, 5 byatumye duhinduka abana b'Imana, byatumye Imana itwishe, byatumye tujya muri cya gitabo nkuko Pastor yabitubwiye. Icyatumye urupapuro rujya amahanga mu ikaye bikamera gutya. Haleluya. Imbere y'Imana hakabura Bernard, hakaboneka Kristo, ni ukwizera. Niyo mpamvu rero dufite amahoro. Haleluya. Bitari ibyo ngibyo ntabwo ayo mahoro yatemba nk'uruzi ngo ahora agenda. Yazagera hariya
pafu agasanga harazitiye, rwa ruzi rukisuka mu nyanja, noneho inyanja ikagumaho. Haleluya. Ariko nayo dufite ngo atemba nk'uruzi. Haleluya. Ntabwo hagarara. Kubera iki? Kuko twatsindishijwe no kwizera. Ngo dufite amahoro ku Mana kubw'umwami wacu Yesu Kristo. Haleluya. Iki nacyo ijambo nayisomye numva ribumvye ibintu na pastor yavuze hano. Kubw'umwami wacu Yesu Kristo. Niyo mpamvu dufite iki? Dufite amahoro. Ntabwo ari kubw'itorero dusengeramo. Hari abantu wenda bazajya mu ijuru kubw'idini basengeramo. Oya. Haleluya. Ubwo mvuze kubwa nibuka uko mbona Tonese yarangaye nawe n'ujya ukunda Mefibosheti, sibyo? Mefibosheti ashyikire kumwiga w'umudaba nk'abandi bari bahari. Uburyo yicaye ku meza y'umwami kubwa Yonatani. Umuntu ufite amaguru yamugaye yikubise hasi bamujyanye bamuhungana, ari Rodobari kwa Makiri, wakwicara se ku meza ya Dawidi gute? Ariko yahicaye kubwa Yonatani. Haleluya. Natwe amahoro dufite ni kubwa Kristo. Haleluya. Kandi kubwo kwizera. Kubwo kwizera nabyo udushobora kwivuga iki kintu kirekire, ariko oya, kubwo kwizera. Nyamara ibyo abantu bavuga turabyizera, tukanabyemera, kandi ari n'iki? Ari n'abantu. Urahaye nawe nabwiye ko twa Bernard munyeshuri barabyemera. Nibyo mwabyemera? Aho basanga n'ababeshyi. Ariko mwabyemeye kandi sinaberetse irangamuntu. Haleluya. Ariko kuki bya Kristo abantu bashaka kubishyira kuri taburo ngo bakore demonstration. Urumva ikibazo? Bakiri imibare barenze kubivamo. Ariko nyamara ijambo, haleluya, ijambo ryo dukiza. Kwizera ijambo k'ibyo Imana yavuze bitazabura gusohora. Ibyo rero niyo nabiguha mu cyayi nkabikoroga hari igihe bitafata. Ariko nanone wagira ubwo buntu bwo gushurirwa iryo banga, niyo naguca umutwe ntibyakuvamo. Haleluya. Ntibyakuvamo. Nkanjye nzi ko ndi umunyarwanda, nushaka uzabwiye ko ndi umuhinde, ibyo ni akazi kawe, ntabwo bizamfata. Cyakora nushaka kuko ari ibintu by'umuntu nyine, ushaka kuba demonstration ukanyerekana data ibiki n'ibiki, wenda hakagiramo akantu kaza wenda kakaza. Ariko kuby'Imana byo nuko Kristo yapfiriye ibyaha byacu kugira ngo twebwe tubone ubugingo. Ibyo byabaye ntaravuka na data ataravuka. Haleluya. N'uwo wansindishije abandi imbere y'Imana hafite kiziga cyangwa umuhanyana. Haleluya. Reka dusome ku murongo wa 2 dusoze. Wadushyikirije ubu buntu dushikamyemo kubwo kwizera, ngo tubone uko twishimira ibyiringiro byo kuzabona ubwiza bw'Imana. Haleluya. Abo duhuje uko kwizera, amahoro namwe murayazi, atemba nk'uruzi. Nyamara kwizera hari n'abandi bizera, ariko se bizera iki? Icyo bizeye kibahesheje amahoro, bafite amahoro kuko natwe twigeze kwizera, ariko twari dufite amahoro. Twari dufite amahoro. Ibyo rero mwene data yavugaga ni nk'umugore utwite. Ni nk'umugore utwite, icyo atwite kimuhereza ibyo ararikira, kikamuhereza n'ibyo azi nuko ahurwa, abyita guhurwa. Sinigeze kwitaho, abatwite barabizi, ariko bifiteho amakuru. Bifiteho amakuru. Ni ukuri waba bavuze ngo mwakire uwo mwana, kwakira uwo mwana biraguhuza. Muvandimwe tuza, kwakira uwo mwana biraguhuza, kandi kwakira uwo mwana bituma urarikira. Kwakira uwo mwana biraguhuza, kandi kwakira uwo mwana bituma urarikira. Ariko ushobora no kwihuza, ushobora no kwihuza neza neza
abantu bajya bitwitisha kubw'impamvu zitandukanye biratandukana bitandukanira hehe ni uko nyine iyo wasamye wasamye sibyo n'inzira zo gusama ni zimwe so iyo wasamye rero ubyanga utabikunda sibyo nyine wasamye kandi niba wasamye umwana arakura kandi iyo akuze akagutegeka ibyo uhurwa n'ibyo urarikira siko bimeze ariko noneho nshobora kuza ahangaha wenda kubw'impamvu runaka wasanga abantu batwita ahangaha bicara hariya imbere ariko noneho nanjye ashyira akantu ahangaha mu nda nkayamwicanga mujyaho nanjye ndarakuriwe ariko ibyo nibyo nipangiye ariko njye ninyeganyeza nkavuga nti iyo niherereye agafiriti ndagakubita ariko rero niba ari umwana wamukubujije ko uzumva uzasesema uzasesema tuhari tudahari uzasesema tuhari tudahari uzasesema kuko ikiri gutegeka ni ikikurimo ntabwo ari wowe ariko rero niba rero wabyigize uzabanga ari kugenda agatima gakubita ya firiti yo nyiryo urumva icyaho bitandukanye aho no bitandukanye ni ukuvuga rero Venuste rwose yibera hariya i Bugesera sibyo niho yibera ariko Venuste niba warasana sibyo Venuste ukaba ufite umwana mu nda agejeje amezi 9 simbizi cyangwa se 8 sibyo Venuste azahurwa siko bimeze tubikure mu migani se oya na Yesu bajyaga yigishiriza mu migani uretse ko bajya bavuga ngo hari abakeneye ko babyumva abandi bibacange we byamucanze okay ikiriho rero twatsindishirizwe no kwizera kandi twizeye kuko uriya mugabo bivuze tumaze kwizera twakiriye Kristo muri twebwe tumaze kwakira Kristo ubwe ni imbaraga niyo mpamvu uko turi ahangaha wa mwana cyangwa se mu bugingo bwacu turakura niyo mpamvu tubyita ibyo kurya kuki tubyita ibyo kurya se ijambo ry'Imana guhurwa hagira umwana ntibaho ubwo se hari we ntiyabakiri muto ntabwo ababyeyi bose ntibahuru okay ubwo ngubwo reka tubikure wenda reka twe kuvuga nuko uyu muntu yatwite niyo kuvuga guhurwa cyane uyu muntu yatwite habaho shanjoma habaho impinduka reka niyo kuvuga kujya guhurwa gusa nababwiye ko ngiye kwita iyi experience yayimishije uyu muntu yasamye habaho impinduka reka twe kuvuga guhurwa no kurarikira habaho impinduka rero tukinjije mu buryo iyo rugisamo uwo munsi ntabwo impinduka umukozi azimenya nawe ubwawe hari igihe utabimenya niyo mpamvu tuzicara hano tukabwiriza ubutumwa bwiza wowe ukizera ukagira ikintu wumvise umuntu wese waje ahangaha hari icyinjiye mu matwi namara gutaha ageze mu rugo sibyo wenda yayibitse nawe yarageretseho agatambaro wenda yarayibitseho agatambaro nk'uriya musaza noneho najya kubyuka batiri kuba rya matayo bahagana mu isezerano rya kera cyane rishyashya yirukankiye agwe kuri matayo ariko ashobora kuba aguyeyo kubera rya jambo yumvise noneho uko agaruka hano kumva iyo yamaze kumva noneho akure noneho iyo umaze gusama nyuma y'icyumweru cyangwa ukwezi cyangwa abiri umukozi atangira kubimenya ndabona wowe urabimenya sibyo hari ibimenyetso bimwe bigaragara ko turi kubona narasamye ko ibi bintu ko numva impinduka muri njyewe byashoboka wenda impinduka izo arizo zose ko numva impinduka ari ese ko abantu basigaye bavuga n'ijambo ry'Imana ngo nabatega umutwe kandi wenda wowe rigenderaga n'urugero ariko nta kindi si wowe ubyiteye ni icyamaze kugera muri wowe reka rero bitinde wowe urabimenye ubimenyesha umugabo wawe sibyo
muri mu cyumba nawe arabimenye, ariko ko mbona ubundi ko nyuma y'ukwezi hari ukuntu ko mbona wapi so mujye kwa muganga, umugabo ntabimenye. Ntabwo ushobora kuba wasabye ngo uzubwire umukozi wawe rwose ngo umukozi wanjye mubwire ngo habaye agashya. Oya, uryumaho wowe n'umugabo wawe mukicecekera. Noneho nyuma y'ukwezi rero abiri ugatangira kumutuma ibikoro. Ntabwo madamu mabuja gusigara ry'ibikoro cyane byagenze gute? Umugabo ko yikundira agafiriti nuko koza agafiriti kumbabura uramukowe. Umugabo mugora metero rero mukoza ati bya bintu wanda atari gusa. Urumva ikibazo? Naho rero mu buryo bw'umwuka iyo tumaze kwizera haboneka impinduka wowe utazishaka, sibyo? Ariko uwo wakiriye arimo gukura, arimo kurya, arimo kubona intungamubiri, urahinduka. Udatinze kuri ibyo Mana duhana umugisha. Ubundi umubiri uhinduka bitewe n'icyo wakiriye. Yigeze kuvuga ngo ko harimo abadahuri, hari uburyo bwo kuvuga, iyo bavuga mu rwego rw'ababuze. Uyu mwanya umuntu wararikiye inzoga akanywa inzoga kubwo wenda kuba yatwaye inda, atandukanye n'umuntu wari usanzwe unywa inzoga. Uyu nguyu yabitewe n'ikimurimo, uyu ariko niko asanzwe. Noneho rero iyo hari icyo wakiriye mu mubiri wawe gishobora kuguha impinduka zo gukora ibyo utakoraga, noneho bigaca umubiri wawe intege ku buryo umubiri wawe ukora icyo utari usanzwe ukora. Noneho rero kwakira Kristo twakiriye aturusha imbaraga kugeza ku rugero rw'icyo twebwe twararikiraga kivaho, ahubwo akaba ari we uduha icyerekezo. Umuntu agakora cya kindi atarwaye gishaka kukireka, ahubwo ari uko umubiri wacitse intege yo kubyakira kubw'uwo wakiriye. Adukoresha ibyo twebwe ubwacu tutakora, nuba ashaka kutwangisha ibyo twebwe ubwacu twakunda. Urakoze cyane. Nanjye nshimye Imana kuvuga aka kanya, kuko ni akanya kanezeza umuntu bitewe n'imbuto imurimo, guhura na bene so mushima Imana. Icyaha cyo cyadukoreye ngira ngo murabizi, akenshi iyo turimo dushima Yesu tunejejwe n'Imana, iyo tutarumva iby'icyaha, niyo mpamvu iteka ryose ingaruka kw'icyo. Umuntu aha agaciro umuti iyo yemera ko arwaye, ariko ubundi waguha umuti utemera ko urwaye wawujugunya. Icyo gituma na Satani mu bugome bwe ikintu akora arabanza akajijisha abantu ku bijyanye n'icyaha. Nitwa Andre, nakuriye mu idini ry'Abagatulika. Nta byinshi umuntu aba atekereza cyane, ariko uko nari meze kose najyaga mu ntebe ya penetensiya, ibyaha nkabibura. Nabona padiri ahengetse umusaya umwanya munini bikaba ngombwa ko nibeshye, kugira ngo atabona ko namukinishaga, ntibeshyira pe, ibyaha bikabura. Nyuma rero ubwo nibazaga nti nakora cyiza ki kugira ngo rwose numve ndi uw'ijuru, mpura n'umudiva atari ko hari ikintu ubura, wica isabato kandi baba tuva ku gahanga. Ibyo nabyo ubwo ninjira idini gutyo. Iryo dini ni naryo narangirije mu rugendo rwanjye rw'idini. Ariko aho mpuriye na Kristo, icyo nabonye ni uko Satani maze gusobanukirwa n'ubutumwa bwiza, kubera ko najyaga numva abarokore bavuga cyane Yesu, na hari uburyo negeraga bakanda ikote, kavuga nti buriya rwose Yesu baramuzi nkurikije amakorasi.
ariko abantu bajya mu ikorasi bakayiririmba Yesu mwiza rwose ukabona barasetse, ariko mu kanya bakwinjira mu isengesho amarira barira agahinda ugasanga ni ukuri biranyuranye. Jumhora ni waririmbye indirimbo ibango kariya gatwenge mu bakura, iyo umuntu avuze ngo aranezerewe mba numva ari igitangaza, kuko nzi ko kamere yacu iradushuka kugira ngo ubone umuntu unezerewe hano mu isi keretse koko wahuye na Kristo. Naho ubundi wa Yesu tujyana mu buzima, umuntu avuga ngo aranezerewe ngo kuko yamuhaye inkweto zurayambara kangahe itaravuga ngo kuko yaguhaye umwana reka ejo bamufate bamujyane wawe yakunaniye. Biriya bintu byose abantu baba bashimira Yesu bataragera ko bamenye ko ari abanyabyaha kandi bagashimira ko Yesu yabahaye ubugingo. Mu by'ukuri ni amarenza akanya natwe turi hano se wavuga ngo urashimira Yesu ubuze bangahe bari ku musonga w'ubukode bw'inzu, abana bagiye gutangira ngo turashimira Yesu. Ibyo bintu tujya twumva hanze. Ejo nari ndi kumva radiyo umwigisha ari kwigisha mu gutegeka kwa 2:28 avuga ati umwaka uratangiye, abantu mutazagira umwete wo kumvira amategeko y'Imana. Ajya ku basirikari, ajya ku bapolisi, ajya no ku bazunguzayi, aravuga ngo abazunguzayi mbona mwubaha Imana, daso nizagiza kubafata ngo izajya igenda mufata abandi. Ntabwo byoroshye, ariko iyo tugarutse kuri cya cyaha murabizi yuko icyo umwuka yabanje kudusobanurira ni uko icyaha cyatuze, ni uko Imana yaremye umuntu atunganye, ariko amaze kuvugana na Satani, amaze kwemera ubutumwa bwe, amaze kugitunda, umuntu asa n'uwiyimbikiye Satani. Ababaye hanze y'ibihugu, mu bindi bihugu murabizi, twese dufite ihame ry'uko dukomoka ku muntu umwe. Abavandimwe bari hano turavuga tuti ni abavandimwe bacu baba mu Bufaransa ariko ikoze hari i Burundi, tangira ati iki ni icyahi ikoze i Buganda. Ibyo biragenda bikaza bikagera n'aha ngaha mu gihugu turi abavandimwe cyangwa se twitwa Abanyarwanda. Kamere yacu igira defo yo gukubira hamwe ibintu. Ubu niba warigeze guhemukirwa n'umuntu ufite amazuru manini, ushobora kubona umuntu ufite amazuru manini ugahita uvuga uti uyu ni nka wa wundi. Ntabwo umuntu areba undi gusa umuntu aravuze ngo inzoka yanjye yamwanze nkimubona. Nuko nyine duteye wamwanze ukimubona ntacyo agutwaye nkimubona gusa. Icyo kintu rero cy'uko kuntu twabaye nicyo gituma dushimira Yesu, ndetse tukamushimira urukundo rwe wadukunze tumeze dutyo. Kugira ngo amategeko iyo umuntu ayafashe mu buryo bw'umubiri cyangwa bw'inyuguti uko yari ari, aho ni hahandi uwibwira ko ayubahiriza avuga ati ndi intungane kuko ndayubahiriza, sinica, sindoga, singira. Kera hari igihe umuntu ajyaga avuga ati ariko murambwira ngo nihane nkurikiye cyane, kubera ko ubutumwa buri hanze cyangwa se bw'abantu batarumva iby'icyaha, ihane. Dore unywa inzoga, urasambana, wica isabato n'ibindi n'ibindi. Ariko ibyo ngibyo abafarisayo bari baragerageje kubyubahiriza, ndetse Yesu aza abasobanurira amategeko kugira ngo bumve yuko ari abanyabyaha, nk'uko n'ubundi Imana yarashyizeho kugira ngo abantu babanze bumve ko ari abanyabyaha. Noneho reka mvuge gatoya ku bintu bimwe, ntagiye mu mategeko muri detaye, amategeko 10 cyangwa n'andi. Ibintu dusoma mu bare w'icya 11, icya 12, icya 13 by'ubuhumane. Ibi bintu nabyo kugeza n'uyu munsi abantu iyo babisoma bumvamo ko Imana umugambi wa biriya bintu dusoma by'ibiribwa bizira n'ibitazira, Imana yari ifite umugambi yabitanze kugira ngo yigishe abantu ibyo kurya bifite intungamubiri n'ibyabiryo.
noneho wajya mu bindi byo guhumana abantu bakumvamo ko Imana yari gutanga ubutumwa bwo kugira ngo abantu bagire ubuzima bwiza. Hari ibintu byinshi turi gusoma muri ibi bitabo byo mu isezerano rya kera dusoma, ugasanga ntabwo Imana ivuga cyane umugambi wayo ikabitanga gutya. Na Yesu cyangwa se Imana ibwira Abisirayeli gutamba ibitambo, ntabwo iza muri detaye ngo basobanurire ngo iki gitambo rero ngo hazaza Yesu, ngo gishushanya Yesu. Abenshi ntibanabyumvaga, ariko babikoraga kuko Imana bitegetse. Ariko iyo tumaze kugera mu ishurwa ry'ubutumwa bwiza nka Pawulo, niho tugenda tubona uburyo ajya muri detaye, akajyana abantu mu buturo bwari mu isi, akabereka ibyari byakorerwagamo iby'ibitambo, akavuga ati bya bindi ni Kristo byashushanyaga. Nibyo tubona rero n'ahangaha muri ibi bintu. Ariko ibi bintu icyo tubibonamo nuko Imana ibivuga n'ubundi yashakaga kwerekana guhumana k'umuntu no kwandura k'umuntu, kuko ibi bintu byose birimo hariya birangira buri wese afite ubwandu. Kuko n'umuntu iyo yicaga umuntu, igihugu cyose cyabaga gihumana. Ngaho tekereza uyu munsi uramutse uteze amatwi radiyo, wasanga kenshi hatapfa gushira icyumweru mu gihugu hatari umuntu wishe undi. Noneho rero byajya mu miterere y'abantu, Imana iti umugore nabyara umuhungu azaba ahumanye iminsi 33, ukongeraho n'iyindi 7. Nabyara umukobwa azaba ahumanye iminsi 66, ukongeraho indi minsi 14. Kandi noneho ahantu hazicara, uzahicara nawe azaba ahumanye. Icyo akozeho nugikoraho nawe uzaba uhumanye. Ngaho ndebera rero ufite umugore wawe yabyaye, ni gute mugabo wowe utazahumana? Iriba niribwamo agasimba, umuntu uzagenda akagakuramo, uwo muntu nawe azaba ahumanye. Inzu niramuka ijeho uruhumbu, imititi umutamenye ndayisuzume, iyo nayo niyemeza yuko hariho uruhumbu bazakuremo ibirimo bayiseye. Hari inshuro byabaga bakayisenya. Umuntu nazana ikibara ku ruhu hariya hose muzabibona kandi ibintu ni byiza, kubera ko iyo tugeze mu bitabo byo mu isezerano rishya tuvuga ngo Imana yaratwejeje, ariko utaragiye hariya kera ntabwo ubyumva, ntabwo wumva n'uburyohe bwawe. Umugabo nasohora intanga azaba ahumanye, ariko noneho wavuga uti ikiremba cye kirahirwa, ariko ikiremba cye cyari kizira nta n'ubwo cyegeraga. N'umuntu uremaye ufite ijisho rimwe, abo nabo bari bizizira. Nta kujya kujaja Imana ngo ariko se Mana oya. Niyo mpamvu n'ubundi iyo twize iby'icyaha ushobora gushyira Imana mu rubanza kuko uti Imana ni gute nabaye umunyabyaha ntarabaho, ariko n'ubundi gukiranuka niyo yabikoze. Ibi bintu birangira Abasilamu, ngira ngo hari abanyuzemo cyangwa bazi amahame yabo. Abasilamu b'abagabo bagomba kwihagarika bicaye, cyangwa se agakora ku buryo intare zitamutarukira. Iyo zimutarukiye aba ahumanye. Ariko tekereza mu nda bafitemo litiro y'inkari, ariko noneho iyo zasohotse akagera akamutarukira aba ahumanye. Igihe kimwe nakoraga akazi nari umujaridiniye dukorera abazungu bakoreraga muri keya, tuza gukora inama, kubera ko hari umuzungu umwe wari ufite imbwa. Noneho umukozi umwe aravuga ati iyi mbwa irangi, mubwire umuzungu rwose areba aho ayijyana kubera yuko irangi. Noneho ubwo
turabiganira abantu batanga ibitekerezo ati n'ubundi izi mbwa z'abazungu rwose bakwiye kuzirukana. ariko nza gutekereza bavuga nti umuzungu imbwa ayiha agaciro hafi ak'umwana, baravuga bakuye izi mbwa hano turahomba akazi. ariko nza gutekereza niruka ko uwo muhungu wabivugaga cyane yari umusilamu, imbwa yazaga imwegereye noneho agatangira akayikubita. imbwa rero nubwo aba ifite amakara yo gutwicishije make ukayikoraho neza nta kibazo. ariko rero mbwira supervisor ndavuga ntumva iriya mbwa nta kibazo ifite, ahubwo ikibazo gifite uyu muhungu. niwe rwose ufite amahane, mbwa nta mahane. iyo yabaga imukozeho icyo yakoraga ni iki, yahitaga yiyambura imyenda akayimesa ngo ubwo arahumanye, akayimesa karindwi. ntabwo uyu munsi rero abantu banyuze mu nzira y'amategeko kugira ngo bezwe, kugira ngo Imana ibemere. ibi bintu niba utemeye ubuntu bw'Imana, Imana irakuzanira ibi bintu. noneho ngaho mbwira, ntabwo twagiye mu mujinya, ntabwo twagiye mu ki, ni ryari umuntu yakwicara akavuga ati ndatekanye, simpumanye, ndi umwana w'Imana ndakiranutse. niba atari ibiguturutseho biraturuka ku wundi, ariko birangire nawe uhumanye. rero umugambi wabyo wari iki? wari uwo kubwira umuntu mbega hariya turamutse tugiye mu nyamaswa zizira, wasanga umuntu ari inyamaswa izira, kuko ntabwo yuza. n'ubundi umuntu utarahuye na Yesu arazira, ntabwo yuza. kugira ngo amadini amwe aravuga ati ntabwo turya ingurube, ariko ingurube tuvuge nko mu badive n'abadive barya ingurube, gukora ku ntumbi yayo nabwo wagombaga kubuhumanya. ariko uyu munsi bakuraho gukora ku ntumbi yayo, bakavuga ati intumbi wayikoraho ariko wayirya noneho ukabuhumanya. ibi bintu Imana ibivuga 11, 12, 13, 14, Imana yabivugiye rimwe. niba wumva kurya ingurube waba uhumanye, menya yuko no mu gihe uri muri regere udakwiriye kujya mu iteraniro ry'abana b'Imana. ariko ibyo bintu mukuri umusaraba icyo twereka si ibi ngibi gusa. iyo tugiye no mu mategeko 10 tubona ko gukiranuka kw'Imana, gukiranuka Imana yashakaga yagushoboje ubwo yoherezaga umwana wayo. hari ibintu byinshi binezeza abantu mu gashiza, ariko ukuri kwa Kristo kwanejeje umutima wanjye bitewe n'imbaraga nashyiragamo mu gushaka gushyira mu bikorwa icyo mbwiwe cyose ko ngikoze nakumva nemewe n'Imana. burya ahantu hose hari inzira abantu banyuramo. ngira ngo ubushize Joseph yatwigishije ibyo kwatura. hari igihe nahuraga n'umupanekota akambwira ati mwebwe nta gakiza mufite, ntabwo mwatura. noneho nakumva ibintu we yatuye nkumva njyewe sinigeze mbikora. nzabihimbe kugira ngo numve nshyitsi. none iyo byinjiye mu mirire, iyo umuntu amaze kumva Yesu, ibitabo byose bubwira bisoma, ahubwo akaba ari bwo wabyumva neza. igitabo cyitwa Rengera Ubuzima ni icy'Abadivantisiti, cyanditswe na Ellen White, umugabane wa 2. kiravuga ngo Imana yaremye ingurube kugira ngo zikureho umwana. abantu ntibituma ingurube zirya, ni icyo mu ingurube yaremye. igitabo cyitwa Rengera Ubuzima, umugabane wa 2 kuri paji ya 19. noneho rero ibyo biragenda byagera no ku zindi nyama, akerura akavuga ngo abarya inyama izo arizo zose bazagera mu ijuru. muri Rengera mu nama z'itorero nacyo umugabane wa 2. Rengera Ubuzima iravuga ngo ni muntu ki ufite ubwenge, ko nigeze kubaho ushaka guhinga ariko nkavuga nti nzahinga gute ntorora. ni muntu ki ufite ubwenge wakorora itungo noneho akariha umuntu azi ko azaribaga. mbega bigafatwa ko guha umuntu itungo agiye kuribaga ari nk'uko wafata umuntu ukamushorera ngo bajye kumwigisha. ibyo byose bizamo kwihangira. ariko bavandimwe bumva ubutumwa bwiza, hari amakuru menshi dukeneye kumenya, kuko
tumenya agakiza nk'akabarokore hanze aha umurokore aretse kumbwira ngo Imana yamweretse ko ngo atagomba kurya ingurube mbese abandi muterane ati ubwo ni akazi kabo murabihawe ibyo byuzuye ku butaka byose n'amafi yo mu nyanja yose ibyigenza byose bifite ubugingo bizaba ibyo kurya byawe iyi ni Imana ivuze noneho rero ahangaha niho abantu bagenda bakritika Bibiliya cyangwa se n'Imana y'abakristo umunsi wa none. Imana iri mu muntu uko yarizi bizaba abajya bavuga Imana ari mu muntu itazi ko zakurikira ariko amagambo Imana ivuga icyaha kitaraza yerekana ko Imana yarizi icyaha ubwo n'ubundi yabwiye Adamu icyaha kitaraza ngo umunsi mwarebe kuri iki giti no gupfa muzapfa ariko Adamu we ntabwo yari azi ibyo ari byo Imana imaze kurema ngo iruhuka irangije imirimo yayo yose iraruhuka urumva ni ya mvugo y'Imana iri kubwira umuntu w'umunyacyaha icyo kintu ubwacyo banza wumva iyo Mana yananijwe nuko yaremye hari umuntu wumva amatafari 70 agifite imbaraga ariko Imana yavugaga gusa ariko ngo irangije ngo iraruhuka urumva ururimi Imana yatangiye iyo ugiye Sodomu na Gomora usanga handitswe ngo nuko ngo Imana ngo imanurwa no kugira ngo irebe yuko ibyo barega Sodomu ari ukuri aho rero ujatse uravuga uti yaba ari Bibiliya cyangwa se iyo Mana uti Imana ntabwo ibera hose cyane ntureba yuko yamanuwe no kureba none se ibera bareba none se Imana muri Edeni Adamu amaze gukora icyaha Imana yaraje iti Adamu urihe urumva yamubuze iramushakira iki gituma rero twebwe abantu kandi bakoze icyaha mu buntu tugenda tugirirwa tugenda twumva ururimi rw'Imana rya somo ryiza ngo ku kigo ryiyerekana nk'ikigo ku munyabwenge kiyerekana umunyabwenge iki gituma rero n'ubundi Imana imaze kurema ngo yarebye ibintu byose ibona ko ari byiza nta kimana yaremye ngo ivuge ngo iki kirazira iki kirapfuye ahubwo byose yabonye ari byiza kwa Nowa Imana iravuga iti wowe muntu ibintu byose urabihawe n'ibyo kurya byawe ariko bigeze mu Balewi ishyiraho urutonde iti iki kirahumanye iki kirazira niya mvugo y'Imana iri kubwira ibigoryi nta munyabwenge uhari noneho ya Mana yigize umuntu n'ubundi yafashe ibintu bitariho urubanza ibintu biri aho byiza nk'ibindi irangira iti ibi birazira niyo yari yabirema ariko hari icyo ashaka kwigira icyo rero n'ubundi cyasobanutse tugeze mu byakozwe n'ibintu muramwibuka Petero agiye gutumwa kwa Koroneliyo uburyo yazaniwe iyereka ry'ibintu byaziraga Petero rero n'ubundi nk'umuyuda wari umenyereye ibizira n'ibitazira marayika amubwiye ati bagurye aravuga ati mva ntabwo nigeze ndya ibizira nk'uko n'ubundi Imana ivuga ngo ibi birazira ntibakabirye muri yo yari ifitemo igitekerezo cyo guhumana k'umuntu kw'icyaha ni nako n'ubundi Petero yazaniye ibi atari ukugira ngo arye ahubwo ishaka kumwishurira icyo yavugaga mu Balewi irangije 34 Petero aterura amagambo ati nukuri menye yuko Imana itarobanura ku butoni ahubwo mu mahanga yose uyubaha agakora ibyo gukiranuka iramwemera Imana n'ubundi muri musobanurira avuga ati babantu mwita ko bazira babantu mwita abanyabyaha dore icyo Imana yakoze wibita yuko ari abanyabyaha ari ibizira nk'uko abanyamahanga abayuda babitaga imbwa ni ubwoko bw'Imana nk'abo n'ubundi mu isezerano rishya ikintu tubonamo ku bijyanye n'ibyo kurya n'ibyo kunywa tubonamo Pawulo acyaha abantu bagaruraga ibyigisho byo mu Balewi
nta kindi. Reka turebe wenda amasomo nk'abiri. Abakolosayi reka turebe kabiri. Abakolosayi kabiri umurongo wa 16. Nuko rero ntihakagire ubacira urubanza kubw'ibyo murya cyangwa ibyo munywa, cyangwa kubw'iminsi mikuru, cyangwa kubwo kuziririza imboneko z'ukwezi cyangwa amasabato. Ntabwo aya magambo Pawulo yayavuga mu isezerano rya kera. Oya, kuko hari ibigomba kuribwa n'ibitagomba kuribwa. Ntabwo ayayavuze yaterwa amabuye. Ndetse mu Baheburayo naho muzi mu gice cya 9 ku murongo wa 9 dere ku murongo wa 8. Nuko rero icyo Umwuka wera tumenyesha ni uko inzira ijya ahera cyane yari itarerekanwa ihema rya mbere rikiriho. Iri ni ryashushanyaga iby'iki gihe cya none, ubwo abakurikiza amategeko yaryo batura amaturo bagatamba ibitambo bitakibasha gutunganya rwose umutima w'ubitura. Kuko ibyo hamwe n'ibibwirizwa by'ibyo kurya no kunywa no kwiyiriza no kujabika by'uburyo bwinshi ari amategeko yo mu buryo bw'abantu gusa yategetse